umva nagira ngo nkumenyeshe ko uyu munsi utari bujye ku kazi uyu munsi ni ku cyumweru uzajya ku kazi ejo ku wa mbere kuko umwiryane n'ibintu nasobanukiwe biri muri ubu ntabwo byazarangira mu rugo nta hantu uri bugere rero turajya gusenga ariko wa mugore we genda ndakwiyamye aho pasiteri nibo bazakubakira urugo wowe nutama miliyoni 10 uri buve hano bimuze Urusobe yabaye urusobe imiryango bose barumiwe wabaye urusobe abana yibarutse nabo niborohewe impande zose zashobewe bikomeje kuba urusobe abaturanyi be bose barumiwe yabaye urusobe yatangiye mpita gutwika birangira ari mu Kigali ubwiza bw'abari bwaramutwaye maze aragenda arakwama mu gitondo ari kumwe n'uyu nimugoroba ari kumwe n'undi kandi abo bose bari kumubara baramushuka bakabagurira basindi ibibero bakagaragaza baramukorakora bakanamusoma ubwo amafaranga akayarekura inshuti ze zimugira inama yamara gusinda akibagirwa yarihebye iyo yicaye wenyine n'urusobe yabaye urusobe imiryango bose barumiwe yabaye urusobe abana yibarutse waje bakubwira Bite mawe? Ni amahoro boss. Ariko muri iyi minsi kubuzeho cyane. Oya. Ntabwo nabuze ndahari wese. Okay. Hari abantu barinje kureba amahanga nibwo bakinjira. Akakanya. Ntabwo nabonye ndi gukoramo hari inyuma. Ndi mu kazi ntabwo nababonye neza. Hari undi muntu usema imbere nabaza? Abandi barahari ariko bararyamye. Baracyaryamye. Barangiza akazi bwije cyane baracyasinze.
ariko abo bantu nibwo bakinjira ntago noneho waza nkakwereka aho abandi baryamye ukababaza. Okay, barimo hariya imbere ngwino nkwereke. Tugende uhanyereka. Oui, vamos passer. Baramucakiye neza. Amahoro. Ndabona bitari bunkundire. Hari ibibazo nabyukiyemo nagiye gukemura. Ntago nzi ko ndibuze kuririmba uyu munsi. Ndiyaranje ndebe uko naza kuza nimugoroba wenda nyuma y'amateraniro. Nta kibazo ndiyaranje nimbirangiza nyure ku rusengero. Murakoze cyane. Aro. Amecheri. Meze neza nta kibazo. Meze neza. Merci. Shahara umunyamahirwe kabisa. Nakuri urarokotse. Urarokotse. Menye ufite shere wawe ufite amafaranga. Amadolari yanjye arayampaye kabisa. Gusa twagenda tudasangiye dore twabaye inshuti. Sibyo? Hanyuma se kudafata ibiryo ngo urye ukabundebe. Arambwe turasangira. Nubwo twanakarabyina. Ariko sha uziko munsetsa. Nge mperuka gukaraba nyiri uruhinja hari. Nabyo simbizi niba narakaraba. Aho uri kumbwa ngo nkaraba. Birye cyangwa uroreresha. Uri kundeba iki? Windeba.
Komposto nari ngukumbura. Niki? Wabaye iki? Ndabizi wari unkumbuye. Humura. Uyu munsi ni ahantu njya ndi uwawe. Niki? Ntabwo uri kumva ijwi ry'umugore wanjye. Wavuze gaho. Sinjya mbura n'ibimbihiriza umunsi. Nase ubwo uwo mugore wawe mujyanaga hehe? Nase ubwo biragenda gute? Bo naje kare nasanze musinziriye agomba kuba yacozerera za nkurikira. Eme, genda kuri gate ukoresha uko ushobora mugore niyinjire hano. Wabaye iki? Shiri, wow! Mbega byiza. Shiri, ndakeka wakwicara. Dore bitewe n'ukuntu ngukundana naguteguriye ako kuba nubwo batinze kubuza dore bagashyize muri firigo karagira karashyuha. Cyakane bitumvaga ndanywa biya kamanze nyuma. Sure. Shiri, uzi uwakubona ikanzu wambaye na Bible ufite ntago cyokoze biranshimishije uburyo Reka share sinkunda gusengana uko arimo mubimpatira. Okay, natwe ujye wibuka usengere n'urukundo rwacu basi. Ya cyane rwose ndabikora ahubwo she nari ngukumbuye akazi karagutwaye none kiboneka. Mare Bashwe ko nkubonye. Okay, ubu ndahari ahubwo ikintu kiriho sibyo ndabizi ugiye gusenga. Ariko hari akantu naguteguriye urategereza ubanza ugafate. Seriveri agiye kukuzanira agakoko n'agafiriti ubundi numara kukarya ubundi twibutse na bya bihe mbese tutari duherutse ubundi ubone kujya muri misa. Sibyo? Yego nta kibazo. Urabona nanjye nari mwiteguye. Ndabona twanajyanishije wagira twari twabyumvikanye muri rusange. Neza mukaba. Niwe manager hano se? Yakora. Kora kumaze umwanya munini hano mbashaka nabo. Arabona nje kureba hano. Bande. Tutabamenye somonde. Twabije. Arabona shakaga hano. Urusobe, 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 byabaye urusobe, mu miryango bose barumiwe, byabaye urusobe, byatangiye byita gutwika, birangira ari mu kigare.
ubwiza bw'abari bwaramutwaye yo nawe aragenda arakwama mu gitondo afata ingamba nimugoroba akabona icyana kandi ibyo byana biri